bwabwa ryiwe hari ukuntu ajya banza akarisukuma rikazaziza rikongera rikaza rikagira umve mana ya Isiraheli. Ariko ngewe uzabaze abanyakaremi nabaye premier miss muri Katanga, ubu miss nabukoreye Irubumbashi. Urumva uwari directeur wacu yari umugore wa Moise Katumbi. Njewe uyu emubazi 2010 nabaye miss muri Katanga yose zimwe. Komanyoko iki gikuri cyawugira ngaho nawe agira ikibono gitereya akagira ikimina kiza urumva akagira nono utuyayo tw'uturundi hari inkwi ruguru twagiraga bakaza bita ngo nurukuri neza exact utunyayo twanyawunyayo mu buswezi sinyoko bamufatira ku bagabo bandi urakina n'abagore b'abanyarwanda neza bariye Karungu mu mirima y'abandi ngo yagiye guhinga kumbe bagiye kumusambanya mu mirima y'abandi barangiza bakumufata urakanasambanyirizwa muri hoteli ibaze noneho kugufatira mu mirima y'abandi. Naho Gisogi we afite grade neza ya marishari ku buswezi neza Mabutu sese ko kukumwenda wa Zabanga marishari sukisa nisi hama numuhwere karahwerera kwa nyoko twese ko turahwera turi kandi nimba turi bazima twese nimba warasanze so ari muzima nawe uri muzima na nyoko ni muzima nimba ndi muri doze twese ku murongo moko elongo moko arikoze mu gasoko kubera iki karafata amabuye mumuzi arimo kubita nyamwi dore iki kiganiro nkoze la dernière nico cyamwishu ariko mada dernière yo kugusukisa si gutya kukanwa kukanze sinakubwira ngo nzakanda ubuto uza wibaza ngo si ubu buto nabwiwe nzakandirwa ni bene ubu nibwo ngiye kuzagukandira biriya wikora ukigira umusazi ngiye sindagera ubusazi bwanye ntiburagera muri nivo yo kugwana muri plenere y'abanyamurenge nka kuriye no mind yanjye na qualification yanjye ntabwo ari nkiyo yabo. Nimba aramenyereye kugwana mu mutubare no mu mahoteli y'iminyigi baguswerera mu minyigi ngewe ntabwo ari uko my dear nzaguhana mu buryo bwombi nimba wiyumva mu imbaraga neza hari Jacaranda hari tere Jacaranda nimba utahazi ubaza umuntu wese uzi Jacaranda tere yanjye nawe tuzashorerana mbivugiye kuri kamera nimba uri umwana w'umukobwa uhawe wiyumva mu imbaraga nta kuntu wajya guhungabanya nimba utaragize toroma uje guhungabanya ubukwe bw'abandi ngurashaka kugwana na Hello guys, twongeye twagarutse kuri ya channel yanyu mukunda cyane ya AA TV show. Nkibisanzwe nazo pesa bandeko na ngambote isikanya so bozali ba Congolais na ngai ba Katangeze ba Kinoise ba Likasie ba every. Nalinga kabino makasi isikanya so bozala kana linga kabino makasi. Boebi kena koki kubosa na binote na tika kopesa bino mbote. Jamais. Wana ikoza la misio ya ndenge nini soki na pesi bino mbote tena lingala po boyoka mwana na bino Kinoise na bino peba ndeko na ngaba oba zaya koyoka kaka lingala nazo pesa bino mbote Banyamurenge Banyarwanda Barundi mwese aho muherereye abumva runo rurimi mwese ndabasuhuje cyane abumva runo rurimi rwanjye bitewe n'ibihugu murimo bitandukanye ndetse ku migabane y'isi ndabaramukije cyane kubera urukundo mukomeje kungaragariza umunsi ku wundi murimo murakanda subscribe bikanezeza ndetse nazira comment zanyu ebwana gakiza ko muragenda mukakira neza mukarimo neza kabisa ni nkaho Pasaka yabagezemo. Haleluya. Mumbaze rero ngo uyu munsi furaha bimeze bite pona ninozana esengo ya boye nano tumona ngote isika yozala esengo nanga eza esengo moko tulingito sukisa nyangarakata oya mwasi ki inagitimba yego wana siboyebi yango siboyeba pumbafu wana ndelelo nazolinga nasukisa ye Rero bantu banje mumbaze ngo intego y'uyu munsi furaha urashaka kuvuga iki topic yanje ni hejuru ya mukeba wanje Nyamwiza w'amasimba noneho yagize ifuha riramurenga tuza mada
tuza si wowe ubaye wa mbere guharikwa nawe wagiye ku ishari rya nyoko urumva kuko ejo bundi najya kubona ukora ibiganiro wiririshwa abana bame bishwe n'inzara iyo uvuga amarira areka kuriza nyayo ko umugabo yakubwiye utarijijwe n'abana inzara mu waje ibiryo mbwira bizogutunga bikanagutungana n'inzu yo kwa nyoko kubera inzara y'umwana yabokamye Sikwari waragwaye mwari mwaragwaye ngo n'uruheri kugeza no kunyo neza ku kibuno koma nyoko ujye ufiringa uruheri rwo ku kibuno uburyo umuntu aza gwishima ngo mwageze izaza mufata imitiritiri mukishima my dear Nyamwiza noneho mureke mbabwira amakuru ya Nyamwiza rero hari ukuntu njya nyavuga mpamberereka basi nshyiramo katamoro mvuga ngo Nyamwiza hari wenda ariko sora ariko nkabona igipfu kirimo kirakomeza kiyonga sida wavuze urayivuga ese indirimbo ngiziza ikatana fashion igata amavuta akazi yindi naho waheze gusa kuri sida umuhwere ko turahwera na turi bane munzu sinjega muhwere njenyine hariho nyoko kubyara hakaba ina mwiza ariwe inagitimba yego hakabise hakaba furaha 4 personnes qui vont mort on va lui amener à Langata niba tuzojana Langata mwitegure doze tuyiriho turimo turayimwe neza bitewe n'imyifatire y'iki y'ingwara ya sida twahana Nyamwe ukujya ubasha ugatinyuka ukaza wimokoza ifuhe ryara kurenzerera kurenga my dear isoga yambwe naramubajije se sheri kubera ko utari mu gutaha ngo utahe mu rugo rw'iwabo niki Nyamwiza arinda gutesha umutwe ufite premier bureau why udashobora gutaha basi premier bureau buryo ngo isafuriya nubwo njungu ya kalababwaka kayangote niko muringara bajya babivuga sufuriya ya mbere ntabwo bajya yijugunya kaga safuriya n'ubundi gahora karyoha buryo uwa mbere ahora ari uwa mbere taha kandi nubona ko kuri uriya wa mbere bidakunze ngwino nga basi twambatanije we nawe wa gatatu n'ubundi kuko uburyo bikomeje kuburyo iso ya mapeza gampuriyo hari y'ukuntu atogenda kwa inabihanga yabaye inabihanga akabura hacisha ururimi yagira ngo asome agahurana n'igoro yagira ngo akubite bizo agahurana n'igoro ninjye yamutejeje ibihanga koma nyoko zoba nayo nyama ninjye yamutejeje birabihanga ibihanga yabivanyije ntiyarave gukora uburayi tukanye na kwino koma mbuzi nyina kwina hari dore yari yavanye mu buraya ariko nyuko yakuye ibihanga mu buraya bamufashe makoje ku bagabo babandi bamukubita nimba ari icupa amenye arasohoka koma nyoko hama nyoko urabona mama njewe yari kuri moto harafyo nyoko we keba na sina yabisayo keba aje nayo namayele nayo ezakaye buzoba nakuye ngo umusevire turi mukubona ubugira mu gucemuka video yese gucemukishije ukavuga ngo ta hypertension ufite ahubwo bakurebe neza uravuga ngo ndumuhwere kurashaka ubugwa umuntu wese nuzazubona Nyamwiza uzamutoroka kuko toroma yagize iri muri degree ya hayiwe ageze neza muri hayiwe Nyamwiza yagize ihungabana irya mbere yadevyerijwe nasi bimwe yirirwa avuga ngo nafashwe ku ngufu ni samu devyereje nyuma birakomeza isabataise wa Nyamwiza nyina wa Nyamwiza aje kuri Nyamwiza mugira nonoga madame deuxième bureau official bama bimuka batanyina mu Rwanda baza kuba hano muri Kenya ise yari yararongoye umugabo hariya umoja nani Kayole 1 iriya umunyakenya Nyamwiza kubera feeling yari yarafirinze ise aragenda amwambura umugore w'umunyakenya aramuzana babana mu nzu aravuga ati sheri unanitorokaye moayi bikwaye ariko mana we cameraman ntuko giseka ibi bintu ntabwo ari byo gusekesha urumva no akaanza jiongelesha sheri wangu bikwaye mbona ndani kimbio ndani torokaye abaramuzanya Nyamwiza amaze kumuzana noneho ni nkaho inda ya mbere Nyamwiza ikurikira piana
yayitewe na se baza kuyikuramo, ariko bafite amahimba yo gushakisha uburyo bagomba kuzana Mutabazi bikitirirwa inda ya Mutabazi. Mutabazi naye ndonani akaona mbele arahita avuga ati bagiye kunyegeka umusumari, utari uwanje, nikimbie mbali na Mukoshi. Baba abatakatoroka, ararira ngo Mutabazi ngo yamwimye intanga. Ni gute worizwa n'intanga z'umusaza kuko yazikwimye komambuzi, wari kuvuga ngo wagiye ku kibuga cy'indege ubabara n'uburyo ugiye gushakana n'umusaza? Ariko nyuma ahubwo ntiwarijijwe nuko bakwimye intanga, warijijwe nuko mu Mutabazi yanze kwiyandavuza utazaza kumwambika umwana utari uwiwe uwabandi, kubera ko nawe alisha cyane uko amapema. Mutabazi buriya nawe n'umuambianseri yararebye aravuga ati darira uyu mwana w'umukobwa afite mimba ya mwezi ama ya wiki 2, reka ntoroke. Yanga kukwenda. Urakemuka ibintu bibindi nuko noneho kubera ko muheshimiye wa Mutabazi yamavuga ati no iyi dozi sinshobora kuyivanga, aratoroka. Nyamwizaga niko kurizwa amasozo, babona misiyo iraferinze. Bombi na se bavuga ngo reka bakuremo inda. Nicyo cyagihe Inagitimba yego yagwaye araremba gera Olive araremba we. Kubera iki misiyo yabo yagize gute ngo yari yagwaye ngo Mutabazi kubera ko yamusize. Umusaza wagusize urwazwa nawo gute? Ni yese amuru yari yahabaye y'uburyo ugwara Mutabazi ngo yagusize ko ta affection. Warugize Imana ngo yarambomboye, wogira Imana akakwegeka mu nzu kubera ko wari ufite inda yaho wayikuye, bitemewe n'amategeko, bitemewe n'umuryango komambuzi. Ako tukavuyeho. Inagitimba yego rero amaze kudevierishwa na sega, ubwo ngubwo gasimpamzi bagirwa sinona bivagaho. Ngiye kubaha topic y'ukuntu byagenze. Abamugize noneho deuxième bureau biri official mu nzu, barabana nk'umugore n'umugabo. Barabanye. Ejo bundi Iserero aza kugunduwa troisième bureau. Ari we njewe uyu mubona ahangaha wicaye ahangaha kuri intebe ya Isega nawe abarandabuswe nawe kwijipo gutya araregeye. Urumva noneho rero ikigutangaza abarandabuswe ise wabandi ibintu biragenda bishya buguri, asanga umwana w'umukobwa uri finyole njoto maneke taye edunda. Uzandebe neza wongere witegereze madam, tokoka ni tepe tokesa ni musika. Ndi nyina w'abana nyina w'abana 4. Cyangwa unyitegereza ukagira ubwoba bwo kundeba madam. Agira ibwabwa rimwe zabanza karirengeza rikajiye. Aba designers bo kudoda amaribaya babuze uburyo, none asigaye yambara amasuti akajya seruka akagira imigongo y'ibicece by'inani by'amaberi. Rirabwabwa ryiwe hari ukuntu ajya banza karisukuma rikaza rikongera rikagira umve mana ya Isiraheli. Ariko ngewe uzabaze abanyakalemi, nabaye premier miss muri Katanga, ubu miss nabukoreye Irubumbashi. Urumva uwari directeur wacu yari umugore wa Moise Katumbi. Njewe uyu emubazi 2010 nabaye miss muri Katanga yose zimwe. Komanyoko ikigikuri cyawugira ngaho nawe agira ikibuno gitereya, akagira ikimina kiza. Urumva akagira nono utuyayo tw'uturundi. Hari inkwi ruguru twagiraga bakaza bita ngo n'urukuri neza exact utunyayo twanyawunyayo. Buriya Nyamwiza ni yambara mine ajyambara Elias ya nani kirato kigerera nkahangaha. Nono kikafuka twatunyawunyawo twiwe. Nikabutura muzayirebe yayambaye nashobora kugaragaza turatunye yayo two tuguru. Yakazagaragaza gusa iki kiri ahangaha gutya. Munana iberi naryo ariko mana ya Isiraheli kurata amavuta iri ya organigo yawe yiberi nta bantu bakikenera. Turitaye France madame isikanye so tukokende biso tulingaka.
bani nka kabiso. Urabona njyewe nawe twatambutse neza, nturi nyina w'abana babiri. Uravuga ngo ngwaye sida inza nshika ku bitaro mu minota itarenze 3 neza abahaye burayi kazi baribeshe mba namutimbuye. Umwana abana banyanyambyara bavukana ibiro 5 4 amagram. Nabo nibo nyambyara. Kandi nta microbe nta infection nta Nyamwiza noneho ga isamaze kunzaho asanga undi muntu noneho ajya avuga ngo abantu bajye banuka. Nyamwiza ise wenyine arambwiye ati sheri impamvu noneho gantakije kuri Nyamwiza arimo kunukira. Uzicarane na Nyamwiza yambaye igitenge umuntu wese none apana bya bindi byo guhimba ta sentiment ntaki. Umuntu wese azankorere recherche agende yicarane na Nyamwiza. Nyamwiza zambara igitenge aje guhaguruka bagasanga cya Jojo bya hano ku kibuno. Cyakiva amazi yimitezi. Ahera muraye gusa muri mukusi. Ajya amahoro yiyagaza mu gitsina. Nayo niyo bama gatoki kaheze gusa murayo. Uzagenda wivuze atari uko madam ufite ikibazo. Neje wundi wari kubesha ngo wagiye Germany ngo ni stomach. Kuna kitu kama hicho. Infection zara murenze zigera mu rwego rumwe ruri 89. Mugwaye sida na paracetamol ntizigera mu wanshi. Iso yaraje aravuga ngo we nagakulahe nagatruvaye hakakanu kanryohera bigeza. Ejo bundi Nyamaheru aravuga ngo nagiye ngo ntwara ngo daddy ngo ku bitaro ngo nsanga ezifyonyoko ngo asanga ngo ni muzima. Iso yari ko nyunyuza amazi nka bombo firimbi. Aronka aranyunyuza amazi yose aranyunyuza arakunguta. Arakunguta kabisa reza. Parce que sanze ngenzi kwitawaza. Reka nkubwire uburyo uzaza kwitawaza. Abagabo bose bagenda bakubyarira bakaguhunga bakagucika. Uhora uri muri bakubyajije bagiye ntugira boyfriend w'umwaka cyangwa amezi. Araza gusa gukubitaho rimwe gusa kumva irampumuro y'imitezi yirajojoba ry'amazi. Kandi iwo wenyine Nyamwiza arambwiye ngo se fura ngo imiti umuntu ashobora ngo gushira ngo mu gitsina ngo ntakomeze kwishimashima ngo niyi. Nakubwira ngo zaje ku bitaro aho bigeze gahangaha kubera ko mbona nkubona gatoki kaheze muri yaga. Uzaje mu bitaro bapime degré infection bakuvure. Naho ninkubwiraga nzaba nkubeshe. Siko kwikorera kaja Germany. Isa naho kambwira ati akakana kumutse gutya toto ndogo ahantu hose umuteru yaragenda tukitaka tupande juu twogenda. Tukitaka tuiname position zose za ndenge na ndenge twozijana. Ngaho wowe bazaterurane niranyashi ba hano mu gituza. Ngaho bazatereke position y'ubwoko ya wapi. Aho ngaho organigwe. Ngira ngo asigaje konsa umwana nta mpamvu yo kwirwa azungurutsa gutya. Aterere ririya hetse umwana akisamira ririya. Nyamwiza. Ugize ifuhe tuza umugabo n'uwacu wa twese wa batatu. Ariko gakuriya ninjoro kuri fashion. Eso se ngo byararangiye arimo kugira ngo cyakampamagara sheri. Tukutane na beshe Nyamwiza ngo ngiye ahangaha mwino duhure. Hariya za brushette nazo zirashaka kunyica utazangwazaga gute. Udufaranga twose nimba ruramukazana uri mu kutwoherereza sheri unije kukugurira ya brushette. Nanje gakobera ko ari bombo sheri kama nirukwanga. Wowe wamenye amavuta tukiriho umuntu kwa mubereye mwinshi umuntu kukubera mwinshi urasandagara. Naho ganyoko ho yarambwiye ati byararangiye noko nkahe ururimi. Inza ngira ngurike kera rukabarukiye mu bihanga. Nangira gutya rukabarukiye mu bihanga. Première bureau amavuta yaramenetse. Deuxième bureau bataye fashion. Troisième bureau je wazanyangira nta cyankwa. Ntagwe ugwebe gwanje nduruza. Nabuke. Aha hahora hogoshye. No kuvuga ngo azaza gusara straight. Mara kunyara ngafata ijage nkicara mu ndobo hitawaza. Uko nyaye nkubwire respect y'umukobwa n'ugutokoga. Uzobyuka mu gitondo witawaza. Nuja kwihagarika ijage y'amazi wicare mu ndobo ufate runo rutoki. Ukontorore bira binani byose. Nibwo abagabo bazakugumaho. Tukazurira ngo uko namukosha unamukosha n'umwanda ugira mu gitsina. Umwanda
ngo ndi mu guhindura ngo amakareso ngo furahawe ngo buri munsi ngo ariko ngo ngewe ngo byaranze. Ishida si amakareso ni ukutamenya kwitawaza. Kandi ibyo nibyo byishe abagore benshi mu mazu y'abanyamurenge. Abagore benshi b'abanyamurenge ntimuzi kwitawaza. Uko umugore uryamanye n'umugabo tukoze uje gukora ituru ya kabiri utabanje gukuramo za ntanga ziwe za mbere, uzamubanza ufata amazi witawaze asubiremo kukujyamo uri propre, usubiriwe yeni vierge. Kandi amazi akonje apana amazi y'utuzu yaza amazi yiki. Nujya koga amazi muri dushe uzutegura ijage y'amazi akonje niyo bajye batawaza mu gitsina. Kindatangamo n'inyigisho. Uzamusubira ukamubakana gashya ukama wumva nawe ebana inzira ibaye nyabagendwa idafite mukusha. Nta soni nyamwiza wewe weze mu ijambo rimwe umuhere. Ese yo sida mbasanze satayifite kandi yarimo anyunyuza nyunyuza bombo firimbi amazi yo ushaka kuvuga none ngo nitawazi so yarantawajije akamatawazanye n'ururimi. Ntiyagufata ubu nyine turi muri doze y'abantu bane. Nimba nyifite twese ni kuko gambere gutaragundu wibanga yamvagaho kuko atararaga mu wanje akaji iwawe kwigaba iwawe. Ikire ya nijoro akayirangiriza iwawe. No kuvuga ngo twese turi muri doze unique. Wewe gano no waravuze ngo yeme ngo hari wenda ngo ntajyamwe imiti ngo neza ngo ntagira time ngo yo gufata imiti mu kabati kubera kuri hora avuga. Wega wafashijwe ganira miti cyagiye mbere utarakurikiza piano wari uri muri doze ya family planning nimba ari yakubyibushije. Natwe tuzayishaka imaye wanje ndebe kuko natwe twakwigizaho akabiri. Ariko nimba ari doze gusa isanzwe gutyo. Numvise ngo kwanza ngo ni n'abamwazi b'imiti ya sida ngo ibyo byabyibuhisha. Ahubwo wewe uri ku rwego rwa rundi neza batangire bimba umwobo wo kuguteguriza. Njyewe video ya data ntabwo yambungabanya umutekano. Itaguhungabanya umutekano kuraje kugwana mu isoko. Isoko ni ya nyoko na sogokuruza wawe. Koma nyoko yako. Wana wenze ya mama nayo, wenze ya tata nayo. Nao tunayo zoba nayo ya mwasi. Wana wenze ya ipana bino. Oteka kakuna na wenze. Ujugurisha muri ira soko. Bakugize se umutanga ntuze nimba bajya bita gute babandi bagenda babuguza. Urumubuzaji w'amafaranga. Ugira za kitasi tubimenye. Ujye usoresha. Kudasoresha ntagataru hafite uri umukiriya kuko natwe turi abakiriya ariko kubera kuko wagize hypertension kuko ga rutenderiye so ni wowe wari uyiteguranye gusa ko ari yawe wenyine gusa ubu noneho usigaye tuyifatikanye gaturi benshi habe nanje ukuntu iso nawe namubonye sinzenje nyine ari mu kunkwepa kajana handi. Nicyo kibazo nanje ubu nyine mfite mbaye ndakwamaganye tuzugume kuri ngewe. Ihungabana wagize nuko tumusange turi benshi. Kurageza kuko ga iyo uje kugira ihungabana kuko rutenderiye so yagiye hanze. Tubuhaza kugwanira mu makwe y'abandi. Uziko wagize turoma neza ira kuzamukana. Sisi nigize drama. Ejo bundi nagiye mu gasoko kabo. Ngiye kudodesha musanga kirimo kiripima ibwabwa ryabuze uko rikwigwa. Tayira kamubwira ngo mana nagerageje ngo yayiye ngo akaje tombokera umufundi. None sutagize wari kugira ngo tayiri wabandagire gute umufundi wabandagire gute yari yagerageje ngo none ngo bino bintu byabizimba habi niberi ryananiranye yabuze fashion no nijiye araza ngo eme ngo kunguko ngo mukushinga ngo banyakidaho ngo none ngo kunguko ngo webage ko turumusegega ko maheru ya mama wawe wewe gashino kanyoko buri yuha utukafuraha ni mwene nyoko se uba wibagiwe ko umusegege uba wibagiwe ko ndinde narakubwira ngo nikubwira nzakubwira matapiko ku buryo uzavuga ngo eme ari wenda ishalaniwa mimi sijalaniwa ila nitakufunza adabu. Nzagufunza adabu ile nyuje waikufunzwa na wazazi yako. Nzagufunzwa gashino kanyoko. Ezambara suka ya suka pe ya liboso ya suka penzana kombona ngai koma gisuru koma kumazia mama yako. Araje ngono nese ngo narakubwiye ngo ntukazuzamura tansije kuvugana nanje. Sikuriya ni mushaka imishikirano yanjye na eme uzuza wamanutse doze yawe yagiye uzugenda umwimite nurangiza doze ugenda uryame uzega yamanutse ufite hypertension nziza unyegere mwene data narishaka kwihusa nuza ikinyabufura nzaguka ikinyabufura ako nuza n'ubuempori n'ubuembesiri
n'uwembesire nzagukoresha umwana uzuvuga yabaye insango ruhasangurira no mu kanwa wagira ngo bamurongoreye mu kanwa hajya avuga ntagire mema tatamoho ngo ashiremo basi ka breaking iyo havuga abandi bana ukabavugana n'ababyeyi babandi komanyo ko wabyaye nihe nibo nta babyeyi bagira sinkabo bari biwawe ugira umuskwezi rutanyoko bakuye amenyo ku bagabo babandi nindi mu buskwezi sinyoko bamufatira ku bagabo babandi urakina n'abagore b'abanyarwanda neza bariye Karungu mu mirima y'abandi ngo yagiye guhinga kumbe bagiye kumusambanya mu mirima y'abandi barangiza bakumufata urakanasambanyirizwa muri hoteli bibaze noneho kugufatira mu mirima y'abandi naho Gisogi we afite grade neza rya marishare ku buskwezi neza Mabutu sese ko kukumwenda wa Zabanga marishare sukisa nisi hama numuhwere karahwerera kwa nyoko twese ko turahwera turi kandi nimba turi bazima twese nimba urasanze so ari muzima nawe uri muzima na nyoko ni muzima nimba ndi muri doze twese ku murongo moko elongo moko arikoze mu gasoko kubera iki karafata amabuye mumuzi arimo kubita nyamwi dore iki kiganiro nkoze la dernière nicyo cyamwishu ariko mada dernière yo kugusukisa si gutya ku kanwa ku kanzi sinakubwira ngo nzakanda ubuto uza wibaza ngo si ubu buto nabwiwe nzakandirwa ni bene ubu n'ubu nibwo ngiye kuzagukandira biriya wikora ukigira umusazi ngiye sindagera ubusazi bwanjye ntiburagera muri nivo yo kugwana muri plenere y'abanyamurenge nka kuriye no mind yanjye na qualification yanjye ntabwo ari nkiyo yawe nimba aramenyereye kugwana mu tubare no mu mahoteli y'iminyigi baguswerera mu minyigi ngewe ntabwo ari uko my dear nzaguhana mu buryo bwombi nimba wiyumva mu imbaraga neza hariya Jacaranda hari tere Jacaranda nimba utahazi ubaza umuntu wese uzi Jacaranda tere yanjye nawe tuzashorerana mbivugiye kuri kamera nimba uri umwana w'umukobwa wawe wiyumva mu imbaraga nta kuntu wajya guhungabanya nimba utaragize toroma uje guhungabanya ubukwe bw'abandi ngo urashaka kugwana na furaha njye sinagwana suko mba nagutinye ndashaka kubahisha twagiye tugiye mu bukwe bw'abandi kurashaka kuzana intambara mu bukwe bw'abandi ubwa bebe ko batazanye mwakavuye kubera ko utakina ngo tugwanire hariya ku bukwe bwa bebe uko ukunda ibyawe ariko uzazi ukunda iby'abandi kandi nukenera kwangaza iby'abandi nawe ibyabazaza babinyamu so nimba uri kwiyumva mu you are big mother nkabona ko wanza naho ira migogonyoro ngo ni kibuno uzaze tuyijyanira hariya neza Jacaranda kwereka ubwo buto nshaka kugukandira twemba ngewe nta bodyguard uri kwivugishwa ngo nzajyana ahubwo ni wowe nasanze uri na za bodyguard rekana na za bodyguard nanjye ndekane nizo kugira ngo nkwemeze wabonye ubujye naje hariya mu gasoko avec confidence itacyo nikanga na hariya nari mfite uburenganzira bwo kugukosora ariko nubasha akazi k'abandi ndavuga ati uyu mudamu w'abandi akazi kiyo ugafunga bitewe n'amarorerwa no gukorera wari kujya ubaza ngo emese ki ndi umugore w'umusirikare ndi umwana w'umusirikare ngasubira nka umugore w'umusirikare uzabaze ngo se kuba umwana w'umusirikare eleki nawe aba ari umusirikare none akarusho iyo ubaye umugore w'umusirikare pire kondisiyo zose uba wazeneje rero zijya kategori zo kugwana z'umugore wa gisirikare zose ndazujuje nzagukorera ibitangaza ku buryo akabyiziki wanyu kazakomoka mu nzu ya hari iwanyu kazasigara kabyibazaho ndagusezeye naho butaha